Gardia mzima mlete mayo. Nyumba zinaisha hapa kumoske ya Birere hapa. Nyumba kabisa. Moto mingi sana. Moto ya mingi. Nyumba zinaisha. Nyumba zinaisha huku, nyumba zinaisha Meri. Nyumba zinaisha. Nyumba moto ya mingi sana. Amuna mtu mule. Mutoto ko ndani. Toka. Moto iko mingi sana. Aiko kaende, mapende. Kumoske, kumoske Birere hapa, kumoske. Hapa ni hapa kumoske Birere, nyumba zinaisha. Vrema hapa kumoske Birere ya mapendo, nyumba zinaisha. Itafika, ile tumefika. Ilifikaka, itafika. Itafika, inafikaka. Sirashia ilifika. Itafika. Itafika. Ile chia maisi nafika kule itasaidia. Yes, reka nongere mbahikaza shuto wakunza Mars TV nizere ko mmeze neza cyane bifurize kugira umugoroba mwiza ni cyumweru cyiza cyane. Turakunda cyane by the way mukore subscribe muri benshi abari hirya na hino mu Rwanda ndabasuhuje abari hanze y'u Rwanda ndabasuhuje. Ari umutipe wanjye nungu twari turi kuvugana witwa Monadi. Monadi nize kumeza fresh sana ndagusuhuje aho uri hose nago nshatse kuvuga aho uri bitewe nyine n'impamvu bwite zawe ariko ndagusuhuje wese wimenya bwana Monadi nawe nizere kumeza fresh sana. Reka nsuhuze abantu bose bakomeje kuba hafi na Mari Steve bakomeje kudushimira kubwa makuru tubagezaho. Twarabwiye ko Mari Steve na kindi yiyemeje usibye kubagezaho makuru y'ukuri kandi makuru atari ibinyoma. Nawe babwiye ko amakuru yose nanze nyatangira n'iminyetso bafite n'iminyetso niyo mpamvu amenshi twa dufite ama video twa dufite n'amafoto yayo agaragaza amakuru tanze se na makuru y'ukuri cyangwa nibihuha oya hano kuri Mari Steve nagihona kimwe wahabona ariko kandi ibyo byose nyine tubifashwamo namwe bakunza Mari Steve niyo mpamvu nababwiye ko Mari Steve ari yanyu nago Mari Steve ari yanjye nta nubwo ari ya wowe ku giti cyawe nta nubwo ari ya kanaka oya ni yacu twese niyo umuryango wa Mari Steve mu rusange twese rero nawe niwe wiyumvamo kumva ko uri umunyamuryango wa Mari Steve nakabuza rwose Mari Steve ni yawe. Reka nshimire abantu bakomeje kuba hafi Mari Steve no gutumikura yaba mu buryo bw'ubushobozi ndetse no mu buryo bwo kugira ngo igibone amakuru biyoroheye nababwiye ko rwose kubona amakuru naga ibintu byoroshye ariko ndashimira byo by'umwareka bataramu beshana bagenda rwose badufasha kugenda dukora ibintu mu buryo bworoshye cyane. Ariko umutaramo witwa Bona, Bona ndagusuhuje cyane rwose. Uno mutaramo abantu batamo barimo nka ba Taifa, abantu barimo nka ba Dino nize komeza fresh sana, abantu barimo nka ba Juvenal, abantu barimo Ewan nize komeza fresh sana, abantu muri mwa Fabrice nize ko umeze neza cyane. Bwana Rugamba ndagusuhuje, Mama Space nawe nize komeza fresh sana, Mama Space ndagusuhuje cyane. Imana guhumugisha, umve ngo abo bose ni shuti za kadasoka za Mari Steve zimwe zivuga ziti Mari Steve kubona makuru biragora reka tujye tugira gutya nibura tumufashe kuzajya gurira amayinite abanyamakuru ikoresha kuko makuru turayagura kamemu n'abantu dukoresha kuryo ngiyo tubamenyera gatike n'ibiki n'ibindi byitandukanye ariko n'ukuri mwese mufata umwanya wo kwifatanya na Mari Steve wo gushyira itafari ryanyu kuri Mari Steve ndabashimiye cyane Imana w'umugisha nacyo nabura nabashimira usibye kubasemigisha ku mana kandi nkabwira muti Mari Steve mukomeze mubibe hafi muri abanyamuryango kansuza papa mini USA uri USA nise ko meza fresh sana nawe nkwifurije kugira weekend nziza cyane abantu bo barimo
Naba mama Alice mwese ndabasuje cyane nzere ko meze neza cyane. Reka twigende namakuru yacu makuru tugiye kwahera muri Kongo nubundi hano muri axe ya Masisi, Masisi sake muri territoire ya Masisi muri axe ya sake. Ndabwize kuri ko uyu munsi kuta 14 mu mirwano yabereye muri za Kimoka Miyanzi no kwa Madimba ngo byangiye mu Vetura ibirutseho ati maze wazana na FARDC n'abandi barundi bose na Sadeke ngo batakariza ibikoresho byinshi ndetse batakariza n'inkomere bari bafite ubwo abangaba ba FARDC Sadeke ndetse na wazarendo ba divasingaga berekeza hanga Miyanzi sorry Kimoka ndetse no kwa Madimba ngo M23 abashije cyo bita umuriro wo icyo yakoze ba divas abangaba ba divasingaga no M23 yo kwakore hejuru ku musozi sanga iri hejuru yabo yabasutse mu rusasi maze kubasuka mu rusasu abandi basubira inyuma birukanga abari bagirageje kurokura inkomere abagirageje kurokora inkomere babonye umuriro ubaye mwinshi bati inkomere zabo barirukanga abandi bati ibikoresho barirukanga ibyo rero bikaba byabaye mu kanya ahagana mu masasaba nibwo MV3 rwose yakoze akantu irabagurukana barirukanga bari nabo barakinagira reka sinakubwira ikindi nakubwira nuko rero ikindi kandi nuko muri axe ya Kicanga naho bita mati ndetse na za Kivuye ati mu karere ka Kitso mu karere ka Kitso hafi ya Bihambwe ku munsi w'ejo tariki 13 habereye imirwano hagati ya MV3 ndetse na Bazarendo ati byaje kuranya MV3 bakubise inafata za mateko za FDLR ati ibyo byabereye muri groupe ama ya Bashari Mukoto hafi ku mupaka hafi n'umupaka wa territoire ya Warikare ibi bintu nago nari nigeze mbimenya di mbimenye umukanya tuvugana nibwo umunyamakuru wanje ahise agira gucya avuga tariki ya makuru kucyo uhita yavuze ati byatewe n'iki kandi naraguhaye yongiye kuyagara kuko angamba afite amakuru menshi cyane nyasimbuka ariko ataruko nyasimbutse mbishaka ahubwo ari uko nyine nuzazi bari nyinshi cyane so rero bigatuma wenda nyasimbuka ariko ntabishakaga rero icyo ngicyo ni ikintu mukwiye kubabariraho iyi ni update ya mbere tubwiye ko muri agese nyine yasake ahangaha bita twahavuze ahangaha bita kwa Madimba Kimoka ndetse na Miyanzi ibi ni muve turi koreye bariya basadeke bariya ba FARDC bariya bazarendo ndetse n'abarundi ni umva nakamaramaza kuko ikintu bakoze babonye umuriro ubaye mwinshi babonye kwa divasi nka bitagishobotse babonye urugamba batakirushoboye bakuramo ariko kandi burya ngo tekinike ya nyuma mu rugamba ni ukwiruka nyamuneka niba rwose bikunaniye ukabona umuntu muri kurwana utari mu mashe kuramo wirukanga niyo tekinike ya nyuma ubusigaranye ariko none nawe wirukanga asiga isasu niyo mpamvu ngo kwirukanga imuvuto bagiye bakurikiza amasasu imibaji amo abo yagira sa mwitega ko ku munsi wejo cyangwa se uno munsi bushobora kujya kwira bikagira nka saa sita abanyamakuru bamaze kubona report ya risasi na majeruhi twamaze kubona ama report atubwira inkomere zabonetse mwimirwano mateko azafashwe n'izingahe abapfuye ni bangahe byose mwizere ko tuza kugira gute tuza kugenda tubibabwira ngayo nguko ariko ndimbibutsa ko twari kumwe n'abaterankunga barimo nka La Pet Technology bacuruza computer nziza cyane bacuruza amasiswari yazo bafite noza workshop barakora mu mashini yapfuye bakora no mugi rero mugi rwa gato ndo kwa makuza ikindi kandi bagira promotion na top up aho za mashini yashaje bakagwa mashini shyashya ikindi nuko bajya batanga amahugurwa ku babyifuza abantu mushaka kujya kwihugura ku bintu yana mudasobwa yewe nanjye ishuti yanjye jone muretse koherezayo aragapeti rwose nakabwa atari ko ushaka tugenda wigasha ibintu bya computer nawe wihugure muri mudasobwa ubu ngubu rwose abigeze kure ndabwiza kuri kanga nyuma y'amezi abiri azamaze kuba impuguke cyane mu bintu bya computer mu bintu bya mudasobwa rero nawe niba ushaka kujya kwihugura muri Pet Technology baragufasha kuko batanga amahugurwa ku bijyanye na mudasobwa ikindi kandi bajya bakora shipping ku bantu bafite nk'ibintu bashaka gukura Dubai hari nk'umuntu abonye ambaza ati mbariza muri Pet Technology niba bagira kano kamashini kabara amafaranga rero ngako muri Pet Technology baradufite ikindi kandi niyo ushaka twishi kurushaho bagufasha mu kura shipping ibihugu nka Dubai ndetse no mu Bushinwa ikintu ko muri Pet Technology rero
yuba na bivuze wahaye umukire bagwa kwa komisiyo hagati y'umbi 10 ndetse n'umakumyabito n'umukiri wahaye n'ubwo burwose mujye mumfasha ariko mujye yunamwe muhereza abakiriya di muhereza abakiriya bayizo komisiyo bakubitizo veni mubibazo bya nyamba abakiri 10 ku munsi wa ukure 200 byinshi cyane twaduri kumwe rero na twaduri kumwe na Aline Furniture nyamuneka Aline Furniture yagukoreye intebe nani zinebe wazongera kuyifuza ikindi kana ku tubati rwiza kora TV stand nziza kora tumeza twiza kora za dining nziza akora ibitanda byiza ejo bundi rwose n'abataramu baherutse kujya gukora ibitanda batatu so rero nawe jya gukora ibitanda kuko bakora ibitanda byiza cyane cyo nakubwiza kuri ko nago bajya basondeka n'abantu bajya bambona rero nkunda kwiyambara amajezi bakamaze tiza amajezi yakura he Marisi kandi kubona ukunda kwambara amajezi cyane mpamvu rero nambara amajezi nuko mazi neza kanga original nanze yandi amwe ya fake fake amwe bapfa gukura hirya na hino iyo yose oya Jeho nahisemo kuzana nambara jezi zo muri Shalom Sport Equipment kuko bagira jezi nziza kandi z'umwihariko ziba zikomeye cyane ama original nimo mujye mubona ama jezi nambara yose ni original Shalom Sport Equipment rero bagira ibikoresho byose bya siporo ndabwize kuri ko ni ushaka igikoresho cya siporo nyamuneka basanga hano Godiare aho bakorera numara kubasanga Godiare ubundi nawe urebe igikoresho cyose cya siporo umva ushaka nakubwira iki ehe Tatu kumekani na Inari Tours and Travel Agents. Wanu mushaka kutembera. Wanu mushaka kuja mwenye nustanu kanyi hanze jugu. Mwenye muri Inari Tours and Travel Agents. Wabahe amati chendeje. So lero, kaya nguku. Ni wajio kutanga ni meroko kwa ene furniture. Shaka kujira ngo. Obahamagare. Amaga kuri 07 84 055 941 aho ngaho ni muri Aline Furniture kugira ngo nabo bakore gitanda bakore intebe bakore each and everything you need so twikomereze rero namakuru yacu duhita dusimbukira igoma ahangaha bita igoma nuko hari umusore witwa Freddy ati yaje gushimutwa ku munsi yashimutswe kwa gatatu tariki 11 z'ukwezi kwa kane ubwo yavaga mu kazi kuko ni umuganga ku ivuriro rya Centre de Sante Mokamere ati kibabaje nuko umurambo we ubonetse mu kiyaga cya Kivu none tariki ya 14 ariko uzika ari umusore twigeze kubabwira kare we nibyo misa mbibona mwe twabwiye ko bigeze gusanga umurambo uri kureremba hejuru y'amazi mu kivukare atari ko bataramenya imyirondoro ye bataramenya n'uwo murambo nyine uwo muntu yari muntu ki bataramenya imyirondoro y'uwo murambo bataramenya n'icyamwishe rero dore bije kumenyekana ko ari umusore witwa Freddy umusore ukiri muto cyane ariko ngo ari umuganga mu ivuriro rya Centre de Sante mu Karmere ati rero ati yashimuswe kwa gatatu none yagaragaye mu Kivu yapfuye umurambo uri kuremba hejuru y'amazi oh my gosh very very sad news birabaje cyane by the way ariko muryango we wihangane cyane tunyarukiye Kinshasa nuko Cardinal Fridolin Iyambongo ati wa kiliziya katolike muri Congo yabujijwe kwinjira mu ndege mu gihe yageraga kuri aeroporo ya Njili ibyo byabaye uyu munsi y'itariki 14 ati hasabwe ubusobanuro burebure ndetse n'amabwiriza y'ibukuru ati nibwo byaje kurangira kardinale yuri indege mu masaha ya saa 7 yerekeza Roma mu Butaliyani ikindi kandi nuko uyu kardinale aherutse kunenga ubutegetsi bwa Félix Tshisekedi n'inyingo n'ingabo za FARDC ehe ibiro niyo byatumye bagiye kumwivugana abonye ko bagiye kumuza kujya mu rugendo ariko nyuma aho ngo haje gusabwa ibisobanuro byinshi ndetse nandi makuru menshi cyane ubwo nyine bayize batambukisha makuru barahamagara hirya na hino biza kurangira bambwira ati nyamureko muri nakorwaho nibyo koko Inari Tours and Travel Agents icuruza amatike y'indege ku giciro gito sibyo gusa kandi bajya n'izindi serivisi zirimo nko gukodesha imodoka touring gutembera ndetse n'izindi nyinshi bakorera hano mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Tropico Plaza winjiriye neza aho Prena kesi bibikorera ugenda ubona ikirenge kigahita kikwinjiza aho bakurira
bafite n'ishami hani Remera munsi ya CSS Zigama. Ku bundi busobanuro bahamagara cyangwa ubandikire 0780164. Intare Tours and Travel Agency bakora amasaha 24/24 kandi iminsi yose. Siporo n'ubuzima. Ndasubiramo, siporo n'ubuzima. Niyo mpamvu Shalom Sport Equipment yabazaniye ibikoresho byose bya siporo utasanga handi ku giciro gito. Hari za mashini zikoreshwa muri jimu yabizo kwirukankaho ndetse n'izo kunyonga. Bagira ibikoresho byo kogana, bagira imipira nka basketball, football, tennis n'indi myinshi cyane. Bagira imidari, bagira ibikombe, mbese ibikoresho byose uzi nawe bikoreshwa muri siporo. Yemwe bigo by'amashuri, za club, yaba izaba karatika ndetse n'izindi nyinshi zikora ibijyanye na siporo, amajimu ndetse namwe bantu ku giti cyanyu, nimuze mwihahire muri Shalom Sport Equipment. Bakora hano Godiare ni ku cyapa bisi zihagararaho. Bahamagare cyangwa bandike kuri WhatsApp ni 0788 4333 2552. Nkuko twikomeze n'andi makuru ahangaha, Goma karitsiye Bujovu none tariki ya 14 ati muri Bujovu wazayendo batatu bo kwa General Mbokani mu masaha ya saa 7 binjiye muri restora bararya barangije bariba ibyo kurya ngo bibyisa make inyama n'amakawunga ibiro 50. Ati bakomeje bagana mu zindi karitsiye naho bibaye amatelefoni ndetse barasa amasasu menshi cyane. Ati hari abakomeretse batatu ariko ntawigeze apfa. Tugati ko ntawigeze apfa, bazabaza rindo basigaye bajya muri restaurant kujya kwiba we. Sigaye bajya kwiba kweri? Tyagahinda wazayendo rwose ubundi bashatse bazukura muri Goma bikarangira. Ejo bundi se ya myanzuro yafashwe na Peter Cirumwami ndetse na komiseri Kapende kumbona itarashyirwa mu bikorwa, kumbona bazende bakikomeje guteza akavuyo bite. Twikomereze nuko Goma atuye umuturage muri kubona, urumva nyine ama ifoto mwe ntabwo muri kubona yuko byose ngiye kubishya muri groupe n'ibindi byose bifite amafoto byose twavuze bifite amafoto twashyira muri groupe. Rero n'ubu ngubu nabwo wanyereje ifoto y'umusore, atuye umusore yitwa Rukara Ombeni Biri. Ati yashimuswe none tariki 14 mu masaha ya saa 3 n'abantu bavugwa ko ari itsinda ridasanzwe ryo kwa Jire Murumba uhagarariye Wazalendo CMC. Ati abo bantu babashije kumujana ahantu hataramenyekana. Ati gusama kuravuga kare mu mujyi wa Goma. Ati mu mujyi wa Goma rero abantu benshi bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda cyane cyane ababatutsi bari guhora bashimutwa na ndetse no gutwarwa Kinshasa ku bufatanye bwa Inosa Rugero, Josue Kabanza, Moise Nzareba, Felix Nshizurungu, Eme Buromvu, Gakurute Honeste. Bose birirwa bazenguruka umujyi wa Goma n'imodoka na za moto bakorana, bafata umuntu wese babona uvuga Ikinyarwanda bakamujyana kumufunga cyangwa se bakamukorera ihohotera. Wana ko uyu musore witwa Rukara Ombeni Biri yashimuswe uyu munsi. Ati rero bose bakorana mu bikorwa n'uwita Koneri Signer de Guerre ukorera muri Parike y'Ibirunga uzwiho ku izina rya niwe uyu nguyu nyine urumva Jire Murumba arakorana nabo, niwe nguyu Inosa, niwe nguyu Josue. Aho bose ngo nabo bantu birwa bazenguruka bafite imodoka bari umuntu wese ufite Ikinyarwanda bakatamushimuta. Biti agahinda by the way, busenga cyane. Biti agahinda rero uyu nguyu Rukara Ombeni Biri yamuneka bashije kuvuga rikijyana mukuru ubuvugizi nko twa tubikoze. Niba hari icyo mubasha gukora muvuge rwose, muzamurijwe rigere kure
kugira ngo uyu musore aze kuba yarenganurwa cyangwa se yarekurwa na zino nkozi z'ibibi. Tukomereze rero n'amakuru avuga kuri UNESCO, nuko UNESCO muri teritwari ya Beni mu karere ka Mavivi haravuga umusirikare wa UNESCO wirashe ari yica akoresheje imbunda ye. Ati uyu musirikare aturuka mu gihugu cya Afurika y'Epfo kandi kugeza ubu impamvu yatumye yica ntiramenyekana. Byatangajwe na Radio Kapi tariki 13 ejo nibwo byatangajwe. Yirashe kayo nguko wamenyerashe kwihe mpamvu dore ngo umurambo we barawutwaye. Ewe so muri kaitse rero goma muri kaitse bita mubirere ati mapendo bire mapendo birere ku moske inkongi y'umuriro yafashe amazu menshi cyane ati yahiye ati na butabazi kugeza ubu n'ubu ngubu buraboneka. Reka twumve ariye muzima murete mayo nyumba zinaisha hapa ku moske ya birere hapa nyumba kabisa moto mingi sana moto ya mingi nyumba zinaisha. Amakuru yasohotse agana saa saba z'amanywa nibwo aya makuru yasohotse. Ariko amakuru reka mbaze umunyamakuru wanjye mubaze niba nibura haje kuboneka ubutabazi bwo kuba batabawe cyangwa se harenze hashyaga konguka. Ati yahiye ambwiye ko yahiye ntabwo yigeze aboneka ubutabazi buza gutabara abantu baturage bageze ibyago nyine inzu zabo zigashye kandi mu birere abantu bazi mu birere dufatanye cyane tw'uducukike twishye cyane urumva niba hano hahiye hakongeje n'ahandi ya byashoboka. So dusoreze kuri ino nkuru yuko ministri w'intebe wa DRC madame Judith Sumindwa Turuka ngo yatangije ibikorwa byo kugenda yakira abashyitsi baturutse mu mashyaka agiye atandukanye mu rwego kugira ngo arebe ko yakubaka guverinoma. Urumva rimwe cyagiye twavuze ko Kisekedi kubaka guverinoma byaramunaniye none uyu nguyu minisitiri w'intebe Surumwa niba ari Surumwa Sumindwa ni ugiye kubyikorera. Urumva rero ni cyerekana intege nkeya cyane za Kisekedi ariko nyine ubwo nakundi nabikore tuzatura abayobozi bazashyiraho ngaye nguko. So rero reka dukomeze n'andi makuru by the way muri karitsiye tunyarukiye ariko amakuru yo muri Afiabora reka tube tuyihure tuze kugarukaho nyuma ahubwo dukomereze Rucuro ejo naho guhera tariki ya 12 kugeza muri kera rw'uno munsi uri kumva ku itariki 14 ati mu karere ka Kiahemba muri grupo maya bukombo muri sheferiye ya Bwito haravugwa imirwano hagati y'abazarendo za CMC basubiranyemo impande zombi. Ati impamvu nuko kutumvikana uburyo bagabana imisoro twabivuze abantu barasoresha none mu gusoresha ugasanga no ibyo bagomba kugabana nabyo bibaye ikibazo none kwa kutumvikana mu kugabana amasasu babonera ubuntu n'imbunda bazibonera ubuntu ibyo nibibabaza rwose muzarenda gushyiramo isasu atitaye ko muri gupfa inkoko y'ibihumbi bitatu umuzarendo ashyiramo isasu atitaye ko muri gupfa ifurusheti y'amafaranga 200 cyangwa se atitaye ko muri gupfa isafuriya de cyangwa igitoki ujye wabona ibyo ngibi mvuze simbeshye byinshi mwagiye mubibona ko
abazaye no rwose ku kintu cyanye n'icyo kurya uri kumva ndebera kamajwi ari kujya ariko noneho ubundi isasa kare gushyira muda ku kintu cyanye no kurya ku kintu cyanye n'ikuta muzana umushobora gupfa amafurakonga 5000 byonyine kagushyira misaso rimwe cyangwa bibi kandi amasasa abiri cyangwa atatu ndakeka rusha gacira amafurakonga kandi imagine nubwicanye bwabase nubwicanye bwabagiyemo uri umuntu ubwicanye bwamubase ni yita kubyo agiye gukora no gareba kungaruka z'ibyo agiye gukora so rero ngo ibi byabaye mu gihe mu Vetrua yamaze kuzenguruka ibi bice bya Bwito ati mu gihe yamaze kwigarurira grupo mazose zikikije Bwito uri kumva atayabi ya Bukombo ikindi kandi uretse aka gace gato kakahembe kaboneka mu majyaruguru ya Bukombo niho honyine bayoborwa na Wazarendo ariko izo Wazarendo za CMC nyine tarika handi hose amaze kwigarurirwa na MV Vetro ati kandi n'ubu tuvugana aho ngaho muce za Kahembo Kahemba ubu ngubu bamaze kuhazenguruka isani sawa kumva MV Vetro amaze kuwafunyanga yamaze kuwafunyafunyiramo kuko nyine tuvugana bamaze kubazenguruka uribaza izi CMC ziri buce he zirasohoka mu bigenze bite can you imagine bo bibereye mu kurwana no gosoresha no kwaka makuta ariko they are not thinking ko nani nzira bafite you think about that nani nzira bafite yo kuza gusohokamo noneho birwa bibereye mu byo gusubira namo barasana bapfa makuta bapfa imisoro biteye agahinda nibyandi nyine byo kurwana na iyo nta mpamvu ufite nta nubwo ushobora kugira ubwenge ntushobora kugira ubwenge bwo kwikura mu bibazo cyo koza wenda inama nabagira MV21 ntijye yica umuntu wemeye ntigira asa ku muntu wemeye nyamuneka CMC muze kuzamura amaboko muvuge muti burya rwose turi abanyu turi wana inchi kuko MV21 iri kurwanira buri mwene gihugu wese ubu ngubu ni every mukongomani ni kila mukongomani kabisa nikira mutu kutoka nchi ya Kongo uho nguwo rwose MV21 nibiri kurwanira wowe rero umusiye musuzi neza ko wazengurutswa ngaho muri ino axe ya Kahemba uze kuzamura amaboko akugira ngo bakurase urubombe ariko nurwana uraza kubona iki mwaboneye kumugeza none rero twikomereze dukomereze gato muri Goma mu cyaga cya Kivu none tariki 14 habonetse umurambo w'umuntu uri kureremba hejuru y'amazi aho ni cyambu cya porte bita Bisengimana ni ku cyambu bita cyambu cya porte bita bita Bisengimana ati maginga ngaya naho ari wamenye imyirondoro y'umurambo basanzwe ureremba hejuru y'amazi umuyobozi wa societe civile wa Goma arasaba inzego za leta ubufasha bwihuse kugira ngo hamenyekane icyamwishe ariko di ibintu biri kuba muri Goma biri gukurura iki ndashaka kugira ngo nze kwifashisha kana byirinigira umusesenguzo hano kuri Mars TV atubwire uyu bwicanyi uri kuvugwa bwa hato na gato uri kuvugwa bwa hato na hato hano mu mujyi wa Goma bwihishemiki wazarendo ko zimaze abantu ibi ngibi bigiye kumera nka cyagihe genocide ijya kuba abantu bisha abatutsi kugira ngo inkotanye niziza ngo tuzajyana n'umwe zisangamo none nawaza ndosangiye kwica abene gihugu wo muri Goma kugira ngo imuveturi isange na muntu umwe urimo bega ubugome biteye agahinda kabisa ibi bintu nyamuneka ababishoboye bo muri Goma mubirwanye murabizi ko twagiye dukora ubuvugizi bwinshi twakoze ubuvugizi umwana w'umukobwa wenda ubungubu reka kuvuga izina rye kubera ko ubungubu ameze neza she's free uri kumva twakoze uvugizi bwa bamwarimu wafatiwe hariya za Minova nawe yararekuwe rero no muri Goma mureke tufatanye twese nibi bya Maris TV gusa bibi bya buri muntu wese urwanya karengane ubundi turwanye ubu bwicanyi duhanira kwishyura kwizana kw'abaturage bo muri Goma kuko ubwicanyi buri kuba muri Goma buteye ubwoba si Goma gusa rero ni muri Kongo yose ariko no mwino misi Goma ho bifite umuvuduko wo ku rwego rwo hejuru cyane tukiri muri Goma ro muri karitsiye ya Majengo ati none tariki ya 14 uri kumva mu masaha ya saa yine umusirikare wa FARDC yarimo yambura abagenzi kuri moto
akabambura ibyo bafite byose yategaga za moto akambura umotari akanambura umugenzi uri kumva ngo yarasaga n'amasasu menshi cyane ati niho ni atireho nibyo byate bagenzi be bari ku burinzi ngo bahise baza baramufata baramutwara ati na muntu umwe ugize uhakoromerekera n'umwe ugize banarasa ariko we yategaga za moto akabambura ushaka kuvuga ngo iki niki akanabatera urwa karasa mu kiraka karasa amasasu menshi cyane ariko bagenzi bose baza bagira gute baramutwara reka twumve uko byari byifashe soda de par de seul avec pas pia masasi au vieux vieux majero yo le baramunasa de par de seul a choti penae oh le merci par de seul ubona ko none ubwo abaturage barishimye yavuze ngo merci FDC atiste none ngo nuko bishimye bavuga ati umukozi gikorwa cyakigabo kuba nibura muje mugafata umusirikare mukamuboha mu mutware kuko ari kubuza uburenganzira abantu ari kwambura abantu ari kurasa amasasu ataya amasasu yagira n'abaturage yica soro y'abaniye buri gihe bakuraga ibi ngibi abaturage babakunda ariko impamvu bari kubanga no kubera ubwicanyi murimo no kubera umuntu mudafite no kubera umutekano muke muri guteza rero yaba nibura n'abandi mwese mwakoraga gutya ntacyatuma abaturage kutabakunda so rero twikomereze goma goma umuhanda werekeza sake ati ku muhanda wa mugunga ingabo za sadeke n'ibifaru byinshi cyane ati biri kuhanyura byerekeza muri sake uri kumva ngese hari ico bitanga kuri ubu imirwano ikaze iri kubera kimoka nimwe muri kayitsi ya sake uturutse ku muhanda uvuye kirori rwe sake uri kumva ngo hanyuze bombe ibino bifaru nyine bifite bihetse amabombe urabona ibino bifaru bifite imbunda ziba ziriho ngo birahanyuze ngo byabekijwe n'abasadeke ngo bagiye gutanga umusanzu hehe za kimukariya muri saki n'agace kaba muri saki ikindi nuko bari bayekijwe n'abafadese bayekijwe inyuma za FDLR gusa FDLR sinzi impamvu FDLR buri gihe bagikomeje gukora na Sadeke kandi Sadeke ejo bundi twarebye tukabona mukuru wa South Africa yaraje nibura akabona ibintu FDLR yasize ikoze mu Rwanda none bakaba bagikomeje kwijandika mu gukorana nabo sinzi impamvu rero ibintu bigikomeje ni politiki ya Congo ariko nyine abangaba bakomeje gufatanya nabo kandi babizi hari ikindi kiba kibyihisha inyuma so rero twikomereze tukirigoma muri karitsiye ya Keshero ati muri gitondo cya none tariki ya 14 ati ku isoko hafi y'ibagiro rya Kituku habonetse umurambo w'umugore wishwe n'abagizi ba nabi bataramenyekana iti kindi nuko imyirondoro y'umugore wishwe ntiramenyekana ati kandi perereza yacyakomeje still Goma muri Keshero habonetse undi murambo w'umumama amafoto arahari nyamuneka abantu bo kuri Mari Steve muzambere umugabo k'ibintu mvuga mba nabiberetse hagira uzamura gatoki cyangwa se yandike muri comment avuga ati wapi wowe wa fake uratubeshya ngenda babeshya ibyo mvuga bifite n'ibimenyetso dore amakuru ngayo mpamvu nabwiye twe dufite abanyamakuru turubishyura kandi amafaranga nago baduhera amakuru ubuntu nyamvu natwe kubona amakuru tuyabone ya nyayo nyine yukuri tuba twashoyerega so rero nimukavuge gutyo kurago tya tubeshye niba ushaka nawe kumenya ukuri iyandikisha nawe uje muri Mari Steve cyangwa se ukore join aho ngaho kuri YouTube urabona kabito kanitseho join uje mu muryango mugari wa Mari Steve uri kumva maze ureko tuzaje ubona makuru afite ibimenyetso tutanga makuru afite ibimenyetso uri kimwe cyose dutanze tubanakerekana dahe nungu wa mafoto yizi yabino bifaru yazino modoka z'ibifaru
ati dore ngizi ndi kuzibona amafoto ngizi uri kumva ni ibifaro rwose bafite ibibunda hejuru biri kumanuka biva ruguru za mugunga nyirabyerekeza isake nguwe ngayo ngukuru twikomereze twavuze nyine ko sake hari kujyaho ubutabazi bwinshi cyane bwa FDC na SADC bari kumanura ibibunda binini cyane dore n'amafoto ngayo nayo turi kuyabona tukiri muri Goma roti dore Goma uko FDC yafashe mugenzi wabo wari kwambura abamotari muri kaitse ya majengo twayibonye masayi kumukaza meta huwa watu njo wana mbloke njo ule wana mbloke meta huwa mutu njo ule soda sayi libashe le 14 mwezi wa ine 2024 wana mbloke meta huwa watu hapa kwa Andrea Trua Lampe wana kia munasi hapa kumukaza kwa bingo mbe njo ule sayi sayi kuntu bamwurije bamuboshye amaguru n'amaboko kuntu bamwurije imodoka rwose ni hatari sana tukomeza makuru tuyakomeza aho bita Ituri tariki ya none leta ya 14 mu karere ka Ndarya niko handitse Ndarya ubwo abazi turi barahaza ati habonetse imirambo y'abantu batanu bose oh my gosh bishwe nijoro mu gitero cyagabwe n'abarwanyi ba Kodeko. FDC yaravuye muri Ituri. Murabizi twari babwiye. FDC yavuye Ituri irimanukira yigira mu Kanyabayonga mu bice bya Kanyabayonga cyagiye mu Veturi kwafata uhu ngu muri Ituri na musike none umwe wa FDC ukihabarizwa. N'abahara ahubwo ni bamwe bake bari kurangwa na za ruswa bashobora kuba banafatanya na bakodeka gukomeza kwica abaturage banabambura uri kumva dukomeze yo n'indi update banyohereje dikona itangazo kirenze mu cyongereza ngo this is to update Ugandans that the joint force in Eastern DRC FARDC and UPDF have recently hit RDF hard, shattering them in the smaller groups that remain dangerous as we endeavor to defend them inside the Eastern DRC and secure our border. We continue to urge citizens to exercise vigilance. The joint forces are committed to a peaceful and secure Ugandan and in the Eastern DRC. Ati tikufatanye bwa DRC giseke cyo cya FDC ndetse na PDF ati baramenyesha ko basunitse cyangwa se bigije bikomeye ADF ndetse n'utundi dusumoro groupe n'utundi dutsinda tumwe na tumwe ati barabasunika bageza kure cyane ati rero tikufatanye bwa FDC ndetse na UPDF ati barashimira ubufatanye bakomeje kugirana ku bihugu byombi ndetse no gukomeza gushakira umutekano igihugu cya Uganda ndetse n'uburasirazuba bwa Congo muri rusange ngayo nguko rero dukomeze n'andi makuru rero nabwe ko tumukana tuza kujya mu bitero bya Irani kuri Israheli ati bidasubirwaho igisirikare cya Irani gitangaje ko kidafite gukomeza intambara kuri Israheli bega basa nkaho agize gute bagiye kwihagarika ese bayihagaritse kubera iki nubwo babwiye iby'abanyamerika ngo babakoreye ariko uziko drone 200 zose zashwanyujwe za Iraq zashwanyuje na Israheli kadusomira nkuru ubundi nzemba operation neza uko yagenze nuko uvuga
Igisirikare cya Iraq cya Iran gitangaje ko kidafite gukomeza kugaba ibitero kuri Israel. Byatangajwe n'umugaba mukuru w'ingabo za Iran, Major General Muhammadi Bagheri. Ati kandi avuze ibi kubera ko bari batangije ibitero kuri Israel byo kwihorera ku gitero giheruka kugabwa kuri ambasade yabo iri muri Syria. Ibi ngibi ngire ngo byo murabizi. Iki nuko ibiro bya Perezida Joe Biden byashize hanze itangazo rivuga kubitero byagabye bagabye kuri Israel nyine bya Iran muri Israel. Kandi ibi bintu ndaje mba operasyone z'ukuteye ibi bintu byose ni mipango ya Amerika nibyo barimo. Aha naho ndaje mbabwira uburyo cyari Amerika iri kurwana na n'ibihugu birimo nka Russia kandi bakaba bari gukora intambara hari. Ibiro bikuru bya Perezida z'Ubumwe za Amerika White House ati byasohoye itangazo rivuga ku bitero Iran yagabye kuri Israel. Ati ryerekana neza ko Amerika yafashije Israel mu buryo bweruye. Itangazo ryerekana ko ryandikiwe muri White House nyuma y'uko igisirikare cya leta ya Iran kimaze kugaba ibitero kuri Israel. Itangazo ritari rigufi riragira riti ati Iran hamwe nabo bakorana bakora muri Yemen, Syria ndetse na Iraq ati bagabye ibitero by'indege karabutaka ati ku mu gihugu cya Israel ndetse no ku bigo bya gisirikare bya bitandukanye bya Israel. Itangazo rivuga ko Amerika itishimiye ibyo Iran yakoze byo kugaba ibitero muri Israel. Ati rigira riti turamagana twivuye inyuma ibitero byagabwe muri Israel mu buryo bukomeye mu buryo bw'indege zireme ndetse na madrone. Ikomeza rivuga ko ubuyobozi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu rwego rwo gushyigikira igihugu cya Israel, ingabo za Amerika zashwanyaguje indege hamwe n'ibisasu bya misile byari byagabwe ku gihugu cya Israel. Drone hafi ya zose zirenga 200 ubu tuvugana zamaze guhanurwa. Itangazo ry'ibiro bikuru bya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero rikomeza rivuga ko Joe Biden aheruka kuvugana na Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu kugira ngo Amerika yereke Israel ko ishyigikiye byimazeyo igihugu cya Israel mu by'umutekano ndetse no mu by'iterambere rusange. Ati itangazo rirashimangira ko itangazo rirashimangira ko Joe Biden yabwiye Benjamin Netanyahu ko Israel yerekanye ubushobozi budasanzwe bwo kwirinda no gutsinda ibitero bitigeze bibaho ukundi. Biden yakomeje abwira Netanyahu ko abanzi ba Israel bose batazagira amahoro kandi ko ntacyo bazigira batwara igihugu cya Israel kuko ko Amerika yiyemeje kuzabashyigikira paka. Itangazo kandi rivuga ko Biden azahamagara bagenzi be bo muri G7 kugira ngo bashake igisubizo cy'ububanyi n'amahanga ku gitero cy'ubugome Iran yakoze. Itangazo risoza rivuga ko igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kizakomeza gushyigikira Israel nubwo muri ibi bihe bitoroshye kandi ko Amerika itazigera ireka ngo ihe amahoro ibyihebe byose. Ariko sinzi impamvu angangiye kuba netere n'ahantu hamwe ndi bubogame, uri kumva? Ngiye kuba netere gute rero? Sinzi impamvu Amerika iyo bigeze ku Israel, uri kumva, abarwanya Israel bose bitwa ibyihebe. Ibintu abantu benshi ntabwo babyumva kimwe. Hari abafata Israel nk'igihugu cyahemutse cyane ubwo cyagabaga ibitero kuri Palestine, uri kumva, kwa bariya banyapalestina ndetse bagasenya n'umujyi wa Gaza. Basenya umujyi wa Gaza amaze kuwusenya byabereyemo ngo hapfiremo abagore, hapfamo abana, hapfamo abagore batwite, hapfamo abakobwa, hapfamo abasore bakiri bato. Ibikorwa wabonaga ko Amerika n'ibindi bihugu bishyigikiye Israel kubyo bikorwa iri gukora. Ariko ibihugu nka South Africa, ibindi bihugu nka China, ibihugu nka Korea, ibihugu nka Russia ntabwo byize bishyigikirwa ubwicanyi Israel iri gukora muri Gaza
kuko muri make niwe mvuga byinshi wenda murabizi ko haguyemo abana haguyemo abagore haguyemo ibiki so abanyamerika iyo bageze rero kuri Israheli ahangaha naga amerika ireba izo nzira karengane zindi z'abasivile zaguye mu bitero Israheli yakoze so rero kuki abantu bayisilamu bo muri Eastern Europe muri murasazwa bwo hagati bwisi murasazwa bwisi bwo hagati kuki bino bihugu nka Iraq na za Iran za Palestine za Syria bitwa ibyihebe so why since ntugirageje wenda kuvugira abantu bantu nago Amerika ibyumva neza ariko nyamuneka mwibuke ko nabara abantu niba Palestine iri gushaka kwigenga kwabo bashobora kubibaha cyangwa se mugiye bataye bahaye ariko bakabona amahoro nabo nk'abandi bene gihugu mwishaka kugira ngo Israheli ku giti cyanyu mwishaka kugira ngo Israheli ibi yabaye Kristo gusa ashobora kuba iy'abisilamu gusa icyo nakubwi ashobora kuba kurangwamo abisilamu gusa icyo nakubwira cyo nuko intambara z'abisilamu n'abakristo mwabira bice nago bizigera byoroha rwose rero impamvu akeshi na kesho usanga Israheli ishyicyo na Amerika cyane nuko Amerika nayo igikunda kubona abasilamu cyane ikorana n'abakristo kandi Israheli niko karagahugu karimo hariya niko gahugu konyine ka urebye kabarirwamo abakristo kuko biragoye kuba wagenda ngo usanga abakristo muri Siriya muri Iraq muri Irani usanga abakristo muri Arabia Saudite United Arab muri United Arab Emirates ngo usange saba Kristo mu biragoye cyane ko hasanga abakristo mu bino bihugu bya Egypt n'ahandi so rero kuba karagahuguka na kandi nabwo gato cyane karagahuka Israheli karimo hariye kandi ko ari abakristo nibyo bikomeza guteza intambara z'abakristo ndetse n'abayisilamu ariko Israheli ikomeza itsinda kubera ko nyine ishyigikiwe na Amerika ubwongereza n'ibindi bihugu bijye bitandukanye tugaruka rero ku ruhande rwa Israheli ibi nanone Iran yakoze byarimo ubugome bwinshi cyane nk'uko hano babivuze muri ubwicanyi ndengakamere ko kuba mugani bishobora kuba byanateye Amerika kuba yabita izina ry'ibyihebe kuko sinekereza ukuntu Irani yakoreza drone 200 na misile zitagira akagiro. Urumva tare habamaze kuzamo ubugome. Uzi drone 200 ariko. Muri kije uko nzi Israel n'ubuso bwayo n'uri yagiye kugitoya cyane nuko itazirimbura Israel yose. Umva ngo kamera bakoresha ubugome ndenga kamera bafite umugambi wo kurimbura Israel yose. So rero muri zo drone zose iyageze hasi sinyizi nanjye ubwanjye ubwo ibaye hari sinyiza yo kumubyo batangaje makuru nasomye nuko zose zashkwanyurijwe mu kirere zose bayisenyaga baswanyurijaga mu kirere naka video nakabonye ka video nyirengo n'abakozi wa Mars TV ashobora kuba bakabonye maybe ariko ibitero byose amesire zose zashkwanyurikiraga mu kirere bifashijwemo na Amerika Amerika yeruye nabongeza barero bavuga ko rwose bagomba kurwana kuri Israel paka. Aso sab ikindi kintu rero iyi nambara abantu nago bari kubona ko ari bino bihugu bya BRICS biri kurwana na NATO byumwe ariko no byagera ko harimo Amerika n'Uburusiya bikahita bipfira rimwe nono kuko izi misile remise dizi drone izi drone amakuru atari hivumbi avuga ko 80% zavuye mu gihugu cy'Uburusiya nizo Putin yatwerereye Irani kugira ngo igabe ibitero simusiga kuki kuri Israheli zari drone krautaka misile zo no zari sinzi uko nazivuga ariko
Amerika yakoze namwe abongereza mwakoze n'abandi bose bafashije barimo nka Jordan ya nayo yafashije byeruye leta ya Israheli tubashimire kuba mwakoze ubwo butabazi abaturage ba Israheli cyangwa se ibyo bitero nibitume hapfa ibihumbi n'ibihumbi by'abaturage ariko nanone mushake cyazana amahoro kurusha uko hakomeza kumwiryane hagati y'abakristo n'abayisilamu mwifata umunyayirani ngo nuko ari umwisilamu ngo mwumve ko ari igicibwa ahubwo ni mwatake umuntu itsinda runaka nka abatalibani ariko ngira ngo babonye ubuyobozi zari shababu niba aho ngaho zina abasimbizi zikoresha shababu bacyane za muri Somalia nabo bafite ibirindiro ariko mwifata abanyagihugu bose mu biti byihebe cyangwa se mwumve ko ari ibicibwa aho yabisilamu nabo n'abantu bakeneye right n'abantu bakeneye uburenganzira bwabo n'abantu bakeneye kwishyira ukwizana ntabwo wese ntabwo ariko abantu bose baba kristo ntabwo abantu bose ariko baba abayisilamu ariko buri gice cyubahwe uko bikwiye nimujyemo hagati mukize abarwana ariko mwifata bamwe mu batoneshe ngo abandi mubagire ibicibwa no that's on my side kuri side rero y'abanyepolitiki bagiye batandukanye yo mutanzu umwe za Amerika nko bita Mike Pence yahoze ari vice perezida wo ku butegetsi bwa Donald Trump yashyigikiye rwose byimaze ibyo Joe Biden yakoze nono yavuze ngo Joe Biden yakoze kuba rwose yatanze ubufasha bweruye agashwanyaguza zira drone z'Abarusiya zari zoherejwe na leta ya Iran n'abandi banyepolitiki bagiye batandukanye mu gihugu cya Amerika bashyigikiye byimaze ko ibintu Amerika yakoze ari byo ko rwose kuba bashwanyaguje biriya biriya bidrone zira drone ko bakoze igikorwa cyiza cyane that's what's up ngayo nguko nayo makuru wenda nashaka kujya mvugeho gato kuri Iran na Israheli reka dusoreze makuru yo ni menshi cyane bari kohereza makuru ariko ntabwo dukubusa dusubire muri Kongo reka wenda mvugeho gato cyane andi makuru muri Kongo aje ambwira ko makuru ari kuvuga ko Kinshasa Minisitiri w'Intebe wa RDC Madame Judith Sumirwa Turuka yatangiye akazi by'umwihariko ejo tariki 13 yatangiye kwakira abahagarariye amashyaka ya politiki muri Kongo ati intego ye ni ugushinga guverinoma izayoborana na Perezida Félix Tshisekedi ndetse no gukorana n'andi mashyaka agiye atandukanye inkuru ntabwo twari kwisiga ariko izindi reka tuze kuzishyira amakuru nimugoroba izindi reka tube tuziretse makuru ni menshi by the way ni menshi kiri ni uko wa musirikare umwe wishe abantu muri resitora hari ya Majengo yakatiwe igihano cy'urupfu twarabivuze hano Goma Majengo umusirikare winjiye muri resitora karasa abaturage bane ngo yakatiwe cyajyano cy'urupfu kimwe gerutse kwemezwa mu gihugu cya Congo ngayo nguko